Savio umwaka wawe wa mbere muri polisi ni n'umukino wawe wa mbere wa champion wa competition muri polisi n'umukino wakiriye gute wagenze gute muri rusange watsinze igitego wafashije ikipe yawe gutsinda uriyumva gute mbere na mbere ndashima imana yanshoboje kuba na kintu no mukino ni ibyishimo kuba twabonye amanota atatu kandi kubera umukino wa mbere n'umukino ubugoye ariko icya mbere ni intsinzi wanyuze mu makipe menshi Rayon Sports APR nayo ni amakipe abiri manini mu Rwanda uje no mu ikipe ya polisi nayo ni ikipe navuga ngo iri muri classe y'izo ngizo eshatu niki uje kongera muri polisi kuri wowe kuza muri polisi ubyakira gute ubifata gute ni ibintu binyongerera experience gucana hatandukanye urumva n'ubumenyi ubufite baba bakwifuzaho ndumva kuba ndimo icyo binsaba nuko nukwitwara neza kandi intego yacu ni igikombe kuko akenshi polisi na irwanira imyanya ine ya mbere ariko ubu ngubu dufite intego y'igikombe kandi ndumva nta kabuza nidukomeza uko nguko bizagenda neza ku mutoza ni umutoza mwiza cyane arafasha cyane arakwegera mbese icyo kubonamo nicyo akwereka niyo nzira guha mbese ni umutoza ikipe ayishyira hamwe yegera abakinnyi cyane kandi akenshi yigisha taktike uko wahagarara kuko akenshi ahantu unyura ntabwo bakwigisha guhagarara mu kibuga akenshi mbese hari ibintu tutaciyemo ubu ngubu aducishamo ukabona ko hari ikintu byakongereraho mu myitwarire yawe nicyo kintu atandukanye n'abantu n'abandi batoza nicyo uvuga ku ruhande rwawe rw'ibumoso niba nibuka neza umuntu igihe uriheruka gukina na Celeste hari mu mikino ya Shane muri 2016 mwongeye guhura niki bivuze kuri wowe n'ibyishimo Savio ni ibyishimo kuko nongeye guhura buriya hari igihe uhura n'undi mukinnyi mutamenyeranye nubwo tutaherukanaga ariko urabona ko bigenda biza buhoro buhoro tuzongera ritime zamuke twitware neza twese uyu ni umwaka wa mbere sezashize ari muri APR bahamagaye ikipe nationale ejo bundi kuri ikipe nationale ntabwo washoboye kuboneka muri selection iheruka y'abakinnyi bakina hano imbere mu gihugu mbere na mbere kuri Savio wari muri uniforme wabyakiriye gute Savio ni ibintu bigoranye kubyakira nk'uko ubumenyereye guhamagarwa ariko nyine umutoza bafite shuwaye ntabwo wagenda ukamubwira ngo byagenze uku wowe ukomeza ukagarida forme zawe ugakora kugira ngo ukomeze umwereke ko ushoboye kuri inshuro ekipe nationale bagiye kongera guhamagara uyu munsi watsinze n'igitego utangiye neza sezo utekereza urabitekerezaho iki urumva ufite icyizere cyo kuzamo kuri inshuro njyewe igihe cyose mporana icyizere kuko mba ngomba gukora akazi kanjye keza wabibona ko nakenerwa nkahamagarwa igihe cyose mba ndi tayari ndumva nta kabuza igihe banyifashisha mbamare tugarutse gatoya kuri club ikipe ya APR mutandukana yabasezere muri abakinnyi benshi muratandukana ntabwo ari kenshi abakinnyi bavuye muri APR kiriya gihe bakunze kuvuga mu itangazamakuru cyangwa no kugaragaza uko babyakiriye Savio babyakiriye gute kiriya gihe ni ibintu biba bibabaje nyine ako kantu kazamo iyo wirukanwe n'umuntu wese akirukanwa ku kazi urumva ntabwo yakishima arababara ariko ntabwo ariho ubuzima buba burangiriye uba ugomba gukomeza ugashikama ugakora kugira ngo utere imbere ku ruhande rwa APR isohora urutonde rwa bariya abakinnyi nta detaye nyinshi igeze ishyiraho ku ruhande rwanyu abakinnyi bababwiye ko babasezereye kubw'izihe mpamvu Savio impamvu buriya twerekanye umusaruro utari mwiza ndumva ari nayo mpamvu batwirukanye ariko nyine bibaho hari n'igihe umuyobozi w'ikipe aba afite gahunda ye iyo umukoreye nabi agomba kukwirukana hari n'igihe n'ababigenderamo wowe ku ruhande rwawe byaragutunguye cyangwa n'ubundi cyari ikintu mwumva muri groupe muvuga muti byari byose APR uyu mwaka dusoje nta gikombe cya shampiyona nta gikombe cy'amahoro n'ikipe isanzwe ubundi igomba gutwara igikombe kimwe muri byo cyangwa na byose byaragutunguye cyangwa n'ubundi muri groupe hari ukuntu umwuka n'ubundi mwahumekaga umwuka ntabwo waburaga hari abo bakekaga ko birukanwa ariko ngiye kuri njyewe byaranunguye cyane kuko ntabwo niyumvishagamo ko nasezererwa ariko nyine narabyakiriye